Iyi modoka buri munsi yica abantu na kiruhura ejo bundi harabo yishe. Buri gihe uri abashoferi batwara ibisheke bagenda nabi cyane. Sinzi impamvu bakwiriye kwikosora. Ni kuri wa kabiri agana isa 7 n'igice z'igicamunsi nibwo mu karere ka Nyarugenge ho mu murenge wa Kimisagara imodoka yari yetse ibisheke mu bwoko bwa Fuso ifite ibirango bya RAB026 wa yacitse feri bikaza kurangira igonze bamwe mu baturage bambukaga umuhanda umwe bikaba byanamuviremo gucika umutwe akahita asiga ubuzima nk'uko bisobanurwa na bamwe mu babonye iyi mpanuka. Ni imodoka ikoza gisida hangaha yari iturutse Kimisagara imanutse abari bari ruguru bahogereye bavuga ko icitse feri nyine Chofer abwira tandi we ati ati vuze induru ati dore imodoka ati byanze nta firi hari tandi we yavuze induru iramanuka niho guturuka ruguririya irinda igera hangaha nyine yangiza umuntu umwe arapfa uri abatwaye ngira ngo urabibonye nawe njye uko mbibonye mbonye uwo muntu imba ari umukecuru cyamye hari hasi wari wapfuye yararimo ngo yambukiranye ari kumwe n'abandi barambuka baramusiga bambutse rero bo bamusiza gene rukanwa basanga ahita agwaho ngaho imahura niyo modoka ihita imugonga umukecuru ni wupfuye umukecuru we yapfuye acitse umutwe yari yamodoka ureba hariya y'ibisheke yamanutse nimba yacitse feri nimba byagenze gute ku mushoferi simuca umutwe yapfuye uriya aharyamye ikigaragara umushoferi yabuze noza Yavuze feri. Yavuze feri akiva ruguru Kimisagara uhereye ara kuri station. We yaje arwana nayo abonye ari bwa ishira ara kubanuza no badodera inkweto ahitamo kuyikata uramukecuru rero akubitanye na ari kuyikata arengera nabandi. Mutwaye sikwanyagurika nago wamenya ngo afite imyaka ingahe so wamenye kugura mushira mu kicici. Kuko si wabibona. Ni umuntu wari ukuze urebye ariko Amanutse avuze induru avuga ati feri yacitse muve mu nzira. Yihutaga nyine avuze induru avuga ati muve mu nzira. Kuko abantu bose bahise birukanka. Niko byagenze. Bakomeza bagaragaza ko izi modoka zikomeje kugenda uko bwije n'uko bukeye zihitana abantu. Bakaba ari bo bahera basaba ko hakagombye ko bagira igikorwa kugira ngo ubuziranenge bw'ibi binyabiziga bushobore kuba bwakazwa. Izi modoka ni ukurajya babanza bakaziha kontorori bakareba kuko urabona n'amapine yayo arashaje. Nta kontorori ifite buriya. Nta kontorori yaba ifite rwose. Ako nyine baba bagomba gukontora akamenya ngo imodoka ifite kontorori. Wenda nubwo byaba ifite kontorori. Ihagaze neza bikabacomoka niba nta kontrole yari ifite n'amakosa yawe usibye na kontrole y'imodoka nabo ubwabo nta kontrole zirashaje izi modoka kuko buri gihe zikora impanuka sinzi impamvu izi modoka buri gihe zikora impanuka bakwiriye kureba icyo bakora kugira ngo bano bashoferi bagabanye gukora impanuka cyane cyane izi modoka z'ibisheke buri munsi nta cyumweru gishobora gushira batesha umuntu Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda CCP Irere Irene asobanura icyateye impanuka ndetse akagira n'ubutumwa agenera abakoresha umuhanda muri rusange. Ya Fuso RAB026 wa yaritwaye ibisheke yaturukaga Kimisagara igana mu Gatsata. Hanyuma igeze mu maferuje dukurikije ibyo umushoferi atubwira kandi n'ibyo abari bahari ba babonye bavuga ko ishobora kuba yabuze feri kuko yongeye umuvuduko inata umuhanda itangira kurira borudire witabye imana umukecuru w'imyaka 53 witwa Bayamukiki Efrazi niwe witabye imana yitanga niyo mpanuka hanyuma yakomerekeje n'abandi bantu babiri uwitwa Ingabire Irene Ndayisenga Clarisse ubutumwa mu bakoresha umuhanda muri rusange ni uko bakwirinda kujya bikusanyiriza wenda ahantu hari ibinyabiziga byinshi ariko kandi cyane cyane abatunze ibinyabiziga cyangwa se babigendesha bakamenya neza neza Ni mu gihe uko bigaragara imodoka itaza gutoboka ipine yari kuba yahitanye imbaga nyamwinshi y'abamwe mu baturage baba bari muri aka gace ka Nyabugogo Remi Ngabonziza bigenda bimwe mu mujyi wa Kigali
ntibyari bimenyerewe yuko umuntu yihandagaza akavuga ko akora uburaya ndetse akagaragaza yuko yanduye na virusi itera sida. Kuri ubu ngubu mu karere ka Muhanga mu murenge wa Muhanga, umwe mu bo twaganiriye muri benshi twahasanze we yiyemerewe yuko akora uburaya mu magambo yagira ati: njyewe mbaho nyine gutya imbuni, njyewe nkunda kwicuruza sinkubeshya. Iyo ntabonye uko nicuruza nyine ubwo munye nkabona wenda n'umpaho indikira ko wenda nicuruza gute, njyewe ndigurisha gute nyine kumuntu ajya mu muhanda nyine ninjoro bwije kugira ngo nyine ubuzima bw'abana bukomeze. Nkatega nkajya nk'Ikigali, nkatega nkabira imodoka nyine by'Abatanzania bikanjyana byamara kunjya nyine nkigurisha barakama nk'ibyo bihumbi cumi cya bitanu nkakata nkagaruka kuri mbona ntacyo ndamira. Kandi uvuga ko urwaye ubwo ntuburi gukura ndarwaye ariko nkoresha Prudence ngende nabivuga ko ndwaye nanga nta muntu mbihisha nabivuga kugira ngo tuzajye mu zasamunza akanya cyangwa ntabwo nimba kora kuko n'abanteze bane bangiye ibibazo ndatega nkababwira ngo ngiye ngo gudefiriza cyangwa ngiye gusuka nyine nkigendera ariko abantu b'intaha nyine bazi koko ndi ndako ntaho ndi ndayiteza ibyo mbonye byose cyangwa ibyo mbonye by'intaha kuko inasi wakura ngo ubundi yaguhangaye intaha guhamagara atanu cyangwa igihumbi yanyuze akagenda kuvuga akagenda avuga ubugambi cya tanu kandi urebye nabi abagabo baho n'abahosore baho urebye nabi bakuca kubera amabuye y'agaciro babyarababaje. Bamwe mu baturage basaba leta ko yakagombye gushyira imbaraga mu guhangana n'iki kibazo mu maguru mashya ngo kuko ntihatagira igikorwa hazakomeza kugaragara umubare munini w'abakora ubu burayi. Iratubabaza tukabura uko tugira ariko nsigaye mbona abayobozi hari icyo bari gukora. Tukumva abayobozi babihagurukira bikomeye kugira ngo abana bacu bashyire ubwenge ku gihe. Nkese watanga iyi mpanuro ko abana iyo bakunaniye nk'uko ni wa wundi urara mu muhanda nyine nk'uko agenda avuga ati ndwaye indwara imizi n'izi ubwo nyine aba yarihebye nawe aba ari ikiyo. Namwe abayobozi mwatugira inama mukabafata mukabagarura hafi aho nga nk'abo batunaniye. Si muri aka karere ka Muhanga gusa hagaragaye bamwe mu bemera yuko bakora ubu busambanyi, dore ko no mu bindi bice by'igihugu naho usanga ari bamwe mu rubyiruko bahinduye ubu busambanyi umwuga. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Muhanga mu majyepfo y'u Rwanda. Habanje neza Adriane ni umuturage utuye mu karere ka Huye mu murenge wa Karama, aha ni mu kagari ka Muhororo mu mudugudu w'Umuyange. Uyu muturage avuga ko ngo nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ngo yakomeje kubana na nyina umubyara kugeza aho nyina umubyara ngo yitabiye Imana babanaga mu nzu. Uyu muturage avuga ko ngo nyuma aho nyina yitabiye Imana ngo yatunguye no kubona ubuyobozi bw'umurenge wa Karama buje kumusohora mu nzu yabanagamo na nyina. Inzu avuga ko ngo bari barahawe nk'abagenerwa bikorwa ba Farije. Ntabwo bishoboka kuko ibi byahereye bimaze amezi icyenda arindura kuri iki kibazo. Twarabanaga kuko natuwe dufashwa nk'abantu bacitse ku icumu, narindi nko ku rutonde rw'abantu bazubakira bananyanditse ntahari. Hari bamwe mu baturanyi ba Adrien babwiye BTN TV ko ngo mbere y'uko nyina yitaba Imana uyu muturage ngo yabanaga na nyina mu nzu ngo bakaba babona ko kuyimusohoramo ari akarengane. Abaye mwubakiye nabacitse ni komite ubwo ni Farije kandi Jenoside iba uyu mwana ari kumwe na nyina akaba umwana wa Mparaye akaba umwana wa Ntawuge France. Ubwo mu ishyingurwa ry'umubyeyi bavuze ko umubyeyi wawe yashatse abagabo babiri ari we Mubirigi ari we na Mparaye. Hanyuma biba ngombwa ko bavuga ko uyu mwana agomba gusigara mu nzu ya nyina. Babubakiye inzu bwa mbere i Nyamitobo, noneho inzu ziravirwa zirashwanyagurika, zimaze gushwanyagurika babahaye ingiyi. Bamaze kubaha ingiyi, mama wabo ararwara, amaze kurwara iyo nzu y'Inyamitobo ikibanza aragitanga, bakimutangagaho yari yararwaye indwara zidakira nuko aza gupfa. Nuko ari kwa nyina, ni kwa nyina nyine yashaje ariho ari. Sinzi aho makuru yari mbaye ndibayakura, ni umuhungu we ni wa Mparaye. Bamwe mu bayobozi barimo n'umuyobozi w'uyu mudugudu baganiriye na BTN TV batubwiye ko ngo mbere y'uko nyina wa Adrien yitaba Imana ngo iyo Adrien yabaga mu nzu yari yarahawe na nyina ariko ngo akaza kuyigurisha ngo yabona nyina amaze kwitaba Imana ngo akihutira kuza gufata inzu kugira ngo nayo ngo ayitware. Ntabwo ari umugenerwabikorwa wa Farije nk'uko urwego rwa Farije rwabyemeje. Yego, ariko mama wewe mu buryo Farije we yamwemeraga wacitse ku icumu. Yego, yaje kwitaba Imana rero yitaba Imana baramwubakiye. Aho bamwubakiye bwa mbere yahaye Adrien arahamusiga. Yego, yimukira muri uno mudugudu w'icyitegererezo. Hanyuma amaze kwitaba Imana Adrien aba yagurishije aho bamuhaye ahita aza gufatira ahangaha. Bamaze gufatira hano Farije ishaka gukurikira rino nzu kugira ngo iyihe abagenerwa bikorwa bayo. Adrien ntiyabyumva.
kuvuga ngo sindi umuvugizi wa komite y'abacitse ku icumi yego ariko nk'umuntu ufite amakuru ijana kugera nk'umugenerwa bikorwa wabyo ndemera kuvuga ibikwiriye yica ku ruhande berure bavuga ukuri yego uyu mukecuru abamo hano ari we nyina w'uyu mugabo ntabwo babanaga mu hano ntabwo babanaga yari afite urugo rwe uwo mukecuru apfuye ku itariki 24 ari ku intuhe nige twari twiranwa hangaha ku buryo nange wagiye kumwihamagariza abantu ngo barabanaga hacyo nshingiye uko ntago mvuga ngo ndamwimisha inzu sigi ntayo ncakuba umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Karama tumubaze byinshi ku by'iki kibazo cy'uyu muturage ariko ku murongo wa telefone ntiyatwitabye ndetse twamwandikiye n'ubutumwa bugufi ntabwo niyabusubiza mugihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru BTN TV gereye muri uyu murenge ngo ikurikirane iyi nkuru ubuyobozi bw'umurenge wa Karama bwari bumaze iminsi 23 bwarafungiranye ibikoresho by'uyu muturage muri iyi nzu maze uyu muturage n'umuryango we bakaba hanze yayo tukimara kuva muri uyu mudugudu ubuyobozi bw'uyu murenge bwahise buza gukingura inzu maze basuramo ibikoresho by'uyu muturage bishyirwa hanze maze barongera barakinga iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samson aha ndi mu mudugudu w'umuyange ndi mu murenge wa Karama ndi mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo.